uzaba ukikiye umwana w'umuhungu, aramuhanurira, hari ubuhanuzi busohora, hari ubuhanuzi budatinda. Yesu ashimwe, Yesu wacu nahabwa icyubahiro. Ndashima Imana cyane. Uyu munsi ni umunsi mwiza, umunsi Imana yaturemeye kugira ngo tunezerwe. Muri kumwe na Gatera Jose rero nk'uko bisanzwe guturuka muri Philadelphia. Ndashimira Imana y'amahoro, Imana yabanye natwe katurinda, yagiye tugirira neza. Turayishimiye. Uyu munsi ni umunsi mwiza wo gutangaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Kandi namwe abadukurikirana umunsi ku wundi, abadushyigikiye, yemwe abadusengera, nje kubabwira ngo umuhate wanyu ntabwo ari uw'ubusa. Uyu murimo dukora ntabwo ari ikiraka, nyiri umurimo azawuduhembera. Ni umurimo yaduhaye kandi ufite ingororano. Mureke dukore umurimo w'Imana hakiri kare, mureke dukorere Imana hakiri kare. Gukorera Imana nta gihombo kibamo, gukorera Imana ni byiza. Iyo umuntu akorera Imana ararama. Iyo umuntu ari umukozi w'Imana, iyo ufite umumaro urarama. Niko Dawidi yavuze, aravuga ngo ntabwo nzapfa, nzarama, kugira ngo ntekerereze abantu imirimo y'Uwiteka. Rero hari imirimo y'Imana tugomba gukora, hari imirimo itararangira. Tugomba kubwiriza abantu ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Wa mubyeyi we haguruka, wa musore we haguruka, yewe mukobwa, yewe muntu w'Imana, haguruka ukorera Imana hakiri kare, haguruka ukorera Imana hakiri kare. Ugifite uburyo ugira umumaro mu gihe cyawe. Nje kukubwira kuba umunyamumaro mu gihe cyawe, ukaba umunyamumaro mu gihe cyawe ukakigiramo umumaro, ukabwiriza abantu. Abana 10 wabyara nta ngororano ibyo ngibyo uzazigiramo. 20 niyo wabyara umwe ariko ukabwiriza abantu 1000, ufite amakamba, ufite ingororano. Rero gerageza gukorera Imana, gerageza kugira umumaro hakiri kare. Byibura ubujye bwira hari n'umuntu umwe ubwiye ko Yesu agira neza, uhamirije se ukamubwira uti Imana narayibonye, Imana irahari. Ukwiriye kugira umumaro mu gihe cyawe. Reka twinjire muri gahunda yo gusenga. Katubanze dusengere iki kirere, dusengere ijambo ry'Imana, dusengere ijambo ry'Imana ryo riba risengeye, ariko dusengere imitima y'abantu badukurikirana, abantu batwumva, abantu Imana yateguye kubw'uyu munsi. Reka dusengere imitima yabo. Urakoze Mwami Yesu, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ijambo ryawe ni inkota y'amugi abiri. Ndasengera uyu mwanya tugezemo, umwanya w'umumaro, umwanya w'umugisha. Duheje imbaraga zose zaturwanya, dukuyeho umudayimoni urogoya, dukuyeho imbaraga zose zakiranya imitima y'abantu. Abadukurikirana, abari hirya no hino, abari hanze y'iki gihugu, mu izina rya Yesu buri muntu wese umugereho. Muririmbyi aravuga ngo amasengesho yacu agera kure cyane, agere ku muntu uri kwa muganga uryamye, agere uri mu bitaro rwose, uri mu nzu y'imbohe, uri wenyine, uri mu bwigunge, ari mu rugo rwe, wumva ashobewe, buri umwe wese umugereho kandi umugirire neza. Urakoze Yesu, uruhura abarushye, ukiza abarwayi, buri muntu wese akubone. Urakoze ni mu izina rya Yesu, amen. Imana ishimwe. Nababwiye ngo ni Gatera Jose, nkorera umurimo w'Imana muri Philadelphia. Niho nkora umurimo w'Imana. Ndashima Imana yo mu ijuru yampagurukije ikampamagara, ikampa umurimo kugira ngo mbabwire aho Yesu yankuye, ibyo Yesu yankoreye, yangiriye neza, mpagakiza. Uba hari mba nibera mu kabari uko mbitekereza, cyangwa se mba ndi muri babandi baruharwa, kuko njya ntekereza aho umuntu aturuka ni kure. Uba waravutse bona iwanyu badasenga, ntibigeze banjyana mu nzu y'Imana, njya mbibabwira. Naravutse nta wanjyanye mu rusengero gushima Imana. None utekereza ubwo buzima. Umubyeyi wawe ntigeze ajya gushima Imana ko yabyaye, ntigeze agushyira abatambyi ngo bagushyireho ibiganza, ariko kubw'ubuntu bw'Imana ikakwitoragurira aho ngaho, ikaguha agakiza, ikakugirira neza, yangiza ikaguha n'inshingano zo kwikorera. Rero ndabishimiye rwose, n'ubuntu yangiriye ni Nehema ya Golgotha. Ndashima Imana ko yampaye agakiza, kandi numva ko giye iminsi yanjye nsigaje kubaho niyo gukorera Imana no kuvuga ineza yayo, kuko nanayibonye. Umuntu avuga ibyo yabonye, nabonye ineza y'Imana.
ngomba kwibwira n'abandi, nimureke twikomeze ku Mana. Imana igira neza, Imana igira neza, Imana igira neza. Ntari ibyo umuntu atagukora ariko Imana ikanabikora. Rero mureke tuyigire inshuti, tuyigire iya mbere, ibe number 1 ku buzima bwacu. Imana igira neza, Imana irashoboye, ni umurengezi wacu, ni karuhura, ni Kristo wanesheje Golgotha ku musaraba. Rero reka dusome ijambo ry'Imana ari mu gitabo cy'Abami ba kabiri, ariko ndi kumwe n'umukozi w'Imana aradufasha. Abami ba kabiri, Abami ba kabiri bice 4, turahera ku murongo waho wa mbere. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Elisa akiza umupfakazi umwenda yararimo. Elisa akiza umupfakazi umwenda yararimo. Karibu umukozi w'Imana. Ku murongo wa mbere haragira ati bukeye umwe mu bagore b'abahanuzi asanga Elisa aramutakambira ati umugaragu wawe ariwe umugabo wanjye yarapfuye. Umugaragu wawe ariwe mugabo wanjye yarapfuye, kandi uzi ko umugaragu wawe yubahaga Uwiteka. Kandi uzi ko uwo mugaragu wawe yubahaga Uwiteka. None umwishyuza araje. Arashaka kujyana abana banjye bombi ngo abagire imbata ze. Elisa aramubaza ati none se nkugirire nte? Mbwira nimba hari icyo ufite imuhira. Ufite mu rugo. Nawe ati umuja wawe ntacyo mfite imuhira keretse agaherezo k'amavuta. Nta kintu ufite uretse agaherezo k'amavuta. Aramubwira ati genda utire ibintu birimo ubusa mu baturanyi bawe bose. Ariko ntutire bike. Maze winjire mu nzu n'abana bawe ukinge. Utwo tuvuta udusuke muri ibyo bintu byose. Ikintu cyose uko cyuzuye ukibike. Maze ikintu cyose uko cyuzuye ujye ubika. Nuko amusiga aho. Yinjirana n'abana be mu nzu. Arakinga. Bamuzanira ibyo bintu asukamo. Nuko ibyo bintu bimaze kuzura abwira umuhungu we ati wa mupfakazi amaze kuzuza bya bintu yatiye, ahera ko abwira umuhungu we ati ongera unzanire ikindi kintu. Yari yanyuzwe manuma. Nawe aramusubiza ati nta kindi gisigaye. Uwo mwanya amavuta arorera kuza. Ku murongo wa 7. Yego. Hanyuma asanga uwo muntu w'Imana aramubwira ati wa mupfakazi asanga uwo muntu w'Imana ari we Elisa aramubwira ati nawe ati genda ugurishe ayo mavuta wishyure umwenda wawe. Elisa ahera ko aramubwira ati genda rero ugurisha ayo mavuta wishyure umwenda wawe. Asigara agutungane n'abana bawe. Imana iguha umugisha. Imana iguha umugisha mukozi w'Imana. Tubonye inkuru za Elisa. Bibiliya yatubwiye ngo Elisa akiza umupfakazi umwenda yararimo. Uyu mupfakazi yararimo umwenda, ari mu ideni, ari mu kibazo. Hanyuma ariko hari ijambo rikomeye mupfakazi yahagurutse ajya kuvuga. Hanyuma yaragiye ngo abwire Elisa, aramuga ati umugabo wanjye ari we mugaragu wawe yarapfuye, urabizi.
kandi uzi ko yubahaga Imana, uzi ko yari umukiranutsi, uzi ko yubahaga Imana. Icyo ni ikintu kimaze iminsi kinkora ku mutima, nkagitekerezaho, nkatekereza ngo ariko ngiye abayege cyangwa wowe tukajya gusenga Imana. Bibiliya imbwira umugabo witwa Selofehadi ngo yari umugabo wubaha Imana, avana n'abandi muri Egiputa ngo bagenda bateza Abisirayeli umwuka mubi wo kubabwira yuko Mose ari kubashuka, wo kubabwira ko ibyo Mose ari gukora atari byo. Abo bandi ba Datani na bakora na Babiramu ngo bagenda bafite umwuka mubi wo kubuza abantu, wo guca intege. Hari abantu bagenda baca abandi intege bababwira ati muri gushyanuka, muri gukabya, si uko bakorera Imana. Nkaho bakakubwira ati komeza, ongeraho imbaraga, komeza ushime, komeza uhamye. Hari abantu bagenda baca abandi intege bakababwira ati ariko ibyo ni ibiki murimo, ntimugakabye, ibyo ni ibiki muzana. Barahaba no muri Egiputa basohotsemo bakurikira Abisirayeli. Bibiliya ibita abagabo b'ingurumbanya, abagabo b'ingurumbanya ngo bari mu Bisirayeli igihe Imana yari bakuye muri icyo gihugu. Irabwira Mose ngo nimugende, nzabana namwe. Bageze imbere y'inyanja ngo Imana irabwira ngo nimusubire inyuma, ngo babamba amahema. Ariko ngo bari bafite abadatani bakora ngo bagendaga babaca intege bavuga ngo Mose arabashuka. Birabina baba barimo ni ibiki baba barimo. Ariko ngo witwa Selofehadi ngo yari umugabo wubaha Imana ku rwego rw'uko Mose yagiye kuvugana n'Imana ku musozi wa Sinayi ngo abandi barigumura. Burya hari abantu babona itorero rigize ikibazo bakigumura, hari abantu babona pastor bagiye mu bibazo bakigumura, hari abantu babona hari inyubako izamutse, hari abantu bigumura kandi ari abakirisitu baba no mu nzu y'Imana. Mutekereze ko hari Abisirayeli bigumuye. Mose yagiye ku musozi wa Sinayi, barigumura, bagomera Mose n'Imana. Ariko ngo Selofehadi aranga, aravuga ati mw'abantu mwe, nge nabonye Imana. Nubwo Mose yatinda, nubwo twatinda aha hantu tugatinda kuko ngo barigumuye batangira gucura ibimasa, bakuramwe amashenete, bakuramwe imikufi ku maguru, bayicuramwe inyana kugira ngo bajye bishakira Imana izindi. ngo Mose yaratinze. Ariko Selofehadi ngo aranga hamwe n'abandi Bayisirayeli, aranga. Ariko iyo mpamvu yo kwanga no gukomeza kubaha Imana, igihe cyarageze Selofehadi apfuye ngo abakobwa be bajya gusaba Mose ngo nabarenganure, kuko iyo Umwisirayeli yapfaga bajyaga bazungura ibye, abana b'abakobwa bagataha iwabo bakagenda nta mperekeza bajyanye. Abantu ba nyirasenge na base babo bakagabana iminani ya se. Ariko icyo kintu, iyo ngingo yarabarengeye, ingingo yarabarengeye. Uyu mupfakazi rero Elisa mukijije umwenda yari arimo, kuko umugabo yarapfuye ngo ariko apfa yubahaga Imana. Hanyuma ngo umwishyuza araza aravuga ati mbo umugabo wawe yarapfuye, ndabibona ko nta bwishyu, ngomba umpa abo bana bajye kuba imbata zanjye, bajye bankorera kugeza igihe bazarangiriza umwenda wa se. Ngo umugore arababara, atekereza ukuntu bubahaga Imana, atekereza ukuntu bari abantu bubaha Imana. Oya, si ukuba umukozi w'Imana, kubaha Imana nicyo cy'ingenzi. Si ukuba uri pasiteri, si ukuba uri umudiyakoni, si ukuba uri umuvugabutumwa. Kubaha Imana niyo ngingo yonyine yakurengera, kubaha Imana niyo ngingo yonyine yagushyigikira. Umugore aje avuga ngo umugaragu wawe yarapfuye, ari we mugabo wanjye. Kuko biravuga ngo umugore umwe wo mu bagore b'abahanuzi, umugabo yarapfa, asanga Elisa aramubwira ati umugaragu wawe ari we mugabo wanjye yarapfuye. Ariko kandi nubwo yapfuye abamwishyuza barashaka kunjyanira abana. Cyari ikibazo kandi gikomeye. Imana itugirire neza. Hanyuma rero Elisa aramubwira ati se nkugirire nte, nkore iki? Kubera iki Elisa yashatse icyo gukora? Elisa yashatse icyo gukora kuko yumvise ko hari ingingo yo kurengera. Uyu mugabo yari umukiranutsi, yubahaga Imana. Yaba atarubahaga Imana, Elisa nta kindi yari kurenzaho. Yari kumubwira ati bamuhe bagende bakore ntibarangize uwo mwenda, cyane cyane ko mubizi ko abantu b'Imana kenshi baba badafite n'amafaranga ahagije. Sasanga kenshi nta mabenzi benshi bagira, n'abafite ni bakeya. Wari gusanga Elisa wenda ntacyo yari kumuha cyakwishyura iryo deni, ariko yari afite Imana muri we. Iyo wubaha Imana icyo gugutabara kiraboneka.
iyo wubaha imana icyo wakiriraho cyaboneka. nje kukubwira rero uyu munsi intego yacu umutwe w'ijambo uravuga ngo kuba umunyamumaro mu gihe cyawe. Imana ikeneye na ba Elisa. Imana ikeneye ba Elisa. Elisa yari afite umumaro twagiye tubona Elisa yagiye afasha abantu b'Imana. Muribuka muri Isirayeli wa mukuru w'ingabo z'Abasiriya azizayo ngo yari arwaye ibibembe, ariko ko bari baranyaze umukobwa w'Umwisirayeli kazi, abona shebuja igihe ari muri Egiputa, abona shebuja afite ibibembe, ngo aramwitegereza uko akoropa mu nzu, uko ategura inzu, ngo abona shebuja ni umubembe, yarabembe. Ariko ngo aragenda abwira nyirabuja ati nyamara iwacu agiye iwacu yakira, iwacu muri Isirayeli hari Imana. Ngo agezeyo umwami w'Abisirayeli avuga ati ariko uyu mwami w'Abasiriya aranshaka iki, kuki anyendereza? Elisa umuntu w'Imana avuga ati mumurekaze azamenye ko dufite Imana. Imana ikeneye ba Elisa. Uwo mubembe Elisa aramubonye aje, yaramwumvise nta nubwo asotse kumureba, aramwanga ngo genda, amwohereza ku ruzi yiyuhagiramo. Elisa Imana yagiye imukoresha igihe kinini. Abisirayeli barwana n'Abasiriya mu byibuke, ngo Abasiriya umwami w'Abasiriya avuga ati kubera iki tugambirira kurwana n'Abisirayeli ngo tubarangize? Ninde ujya uburira Abisirayeli? Ninde ubabwira ibyo twagambiriye gukora? Noneho ngo ashaka guhinduka ingabo ze, umwami w'Abasiriya ashaka guhinduka ingabo ze, ariko umwe mu bagaragu b'Abasiriya ngo aravuga ati databuja nta muntu ujya kubwira Abisirayeli ibyo twaganiriye, ahubwo muri Isirayeli harimo umuntu w'Imana witwa Elisa. Uwo nguwo n'ibyo twavugiye mu murere arabimenya. Bivuga ngo Abisirayeli bagiye bakira rimwe si kabiri kubera Elisa. Imana ikeneye Elisa kugira umumaro mu gihe cyawe. Igihe cyawe ntugipfushe ubusa, kugira umumaro mu gihe cyawe. Imana ikeneye kuba umunyamumaro mu gihe cyawe. Igihe cyawe wigipfusha ubusa, umunyamumaro. Vugira Imana ukibishoboye, kora imirimo myiza ugifite uburyo. Kandi kugira umumaro ntibisaba amafaranga, ntibisaba akazi, kuko benshi zavuga ati ngewe nta n'akazi nari mfite, natinze mu bushomeri, nari kugira umumaro ne? Oya, ntaho tubona Elisa yakoraga, nta ministeri yindi yakoraga muretse ministeri y'Imana. Kugira umumaro mu gihe cyawe ni ukugirira neza abantu, ni ugusengera abantu, ni ukugira ishyaka, ukagira amagambo meza. Birashoboka ko umuntu umuturanye adashobora kwisengera, hari n'icyaha cyamunaniye kukireka, akaza akanabikubwira ati rwose ngewe ndagerageza, mba numva nanjye ntashaka kujya muri ibi bintu, ariko nikanga nabigezemo. Urasabwa kugira umumaro mu gihe cyawe, ukamusengera, ukamugira inama, ukamujyana mu rusengero. Iyo ujya gusenga wasize mwene so ntabwo ari byo, ugomba kumukurura ukamushyira pasiteri wawe, ugomba kumukurura ukamugeza imbere y'Imana. Hari abantu benshi bagwa mu byaha batabishaka pe, kagwa mu byaha atabishaka, kakubwira ati ngiye mu by'ukuri ibi bintu mbona nabigezemo byarananiye kubireka. Muri we akumva afite umutima wo kuzibukira ibibi, ariko kubera za mbaraga zimutwaza igitugu akumva akikangura yabigezemo. Uwo abakeneye ubundi bufasha, abakeneye izindi mbaraga z'Imana. Rero uba umunyamumaro mu gihe cyawe. Elisa uyu nguyu umugore amusanze amuririra, amubwira ati abana banjye bagiye kubagira ingwate, bagiye kujya bakoresha imirimo y'uburetwa kubera ko se waba yasize umwenda. Elisa aramubwira ati ngire nte? Ati kandi si ibyo gusa, urabizi ko mugaragu wawe ari we mugabo wanjye yubahaga Imana. Byonyine kuba wubaha Imana byatuma ukira iyo ndwara. Kuba wubaha Imana byatuma usohoka aho hantu ufungiye. Kuba wubaha Imana hari aho wagera umuryango wawe utageze. Kuba wubaha Imana hari icyo wageraho abandi batagezeho. Kuba wubaha Imana hari andi mahirwe ufite. Kuba wubaha Imana hari icyo Imana yagukorera abandi batabashije kugeraho. Rero ndagira ngo nawe mu gihe cyawe ugira umumaro pe, ugira umumaro mu gihe cyawe. Wubaha Imana, usenge, wubaha Imana, ukiranuke, uvugane n'Imana. Imana irahari yiteguye kugukoresha no kugira ngo uyikorere uyivugire. Ese ugambiriye iki? Uribuka
Hezekiya ngo yararwaye, Bibiliya igitubwira ko yarwaye ngo akenda gupfa, ngo ararwara, ngo ahera mu buriri. Uyu munsi hari indwara zigiheza abantu mu buriri, ngo yenda gupfa, ngo ariko Imana imugirira neza, imutumaho umuhanuzi. Nubwo yaje avuga amagambo atari meza yo yashakaga, ariko yamutumyeho. Uyu munsi tugiriwe amahirwe, Imana ikadutumaho umuntu uravuga ngo Imana iravuze ngo wisubireho, burya ubugiriwe amahirwe. Imana niyo akubwira ngo garukira ibyo urimo sibyo, burya n'ubuntu buba bugeretse ku bundi. Ugira amahirwe Imana iramukebura, ugira amahirwe Imana iramucyaha. Hezekiya we ngo yararwaye araremba, agejeje igihe cyo gupfa, Imana yamubwira ngo ituma Yesaya ngo nagende abwire Hezekiya yitunganye, indwara arwaye ntabwo izakira ahubwo azapfa. Ngo yumvise Yesaya hanze yibwira ko azanye amahoro, ariko ngo siko byagenze. Ngo Yesaya yaramubwiye ati Uwiteka aravuze ngo witegure tunganye iby'urugo rwawe, iyo ndwara ntizakira. Yari inkuru itanejeje, kuko umuntu arinda asaza isi kimuryoheye, yumva yakomeza akakora nibi, ariko Hezekiya ngo yarekera ivure. Ngo abwira Imana ati Uwiteka we, wibuke ko najyaga ngendera mu by'ukuri n'umutima utunganye. Wibuke mu gihe cyanjye cy'ubuzima nari mfite, mu gihe nabashaga kujya mu kazi, mu gihe nabashaga gukora, nagenderaga mu by'ukuri n'umutima utunganye. Imana ngo ihera kwibwira Yesaya ngo subirayo. Numvise gusenga kwa Hezekiya, genda umubwire ngo kubaho kwawe nongereyeho indi myaka 15. Kubera iki? Yabwiye Imana ibiriho iby'ukuri. Abantu bagenda rwose ugasanga umuntu avuga Mana ndeba Mana, ndeba Mana niwe wampaye aka kazi, ariko akazi ukikageraho wubashye Imana. Tekereza, wubashye Imana, wongeye gusubira mu rusengero, wagiye gushima, watanze ituro, watanze icyacumi, hari umukene wigeze ugaburira. Mana aka kazi ko wakampaye yarakagwaye, ariko iby'Imana mujye mumenya ko ari magirirane. Irakagwaye, mwene se araburara umureba uvuye mu kazi ndetse ukanabimena. Rero umugore aravuze ati Elisa, umugabo wanjye kandi yubahaga Imana. Ako kantu konyine ko kubaha Imana karahagije, karahagije, aho niho ruzingiye. Ndetse mbwira buri muntu wese unanyumva, hari igihe twivuna dusenga amasengesho y'igihe kirekire, kandi rimwe na rimwe ugasanga nta n'umusaruro uhagije tubonye. N'ibyo tubonye ni nka kwa kundi Imana ari umubyeyi ivuga ati mwana wanjye, ariko mu by'ukuri kubaha Imana, Yobu yaravuze ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kuva mu byaha niko kujijuka. Ibyo byonyine kubaha Imana birahagije. Rero Imana igukeneyeho kuba umunyamumaro mu gihe cyawe, Imana ikeneye Elisa iwawe mu rugo, Imana ikeneye kuba Elisa mu rugo rwawe, ikeneye kuba Elisa mu muryango wawe, ikeneye kuba Elisa mu itorero, ikeneye kuba Elisa mu gihugu cyawe. Imana ikeneye Elisa, ikeneye kuba Elisa, ikeneye ba Elisa. Elisa aburira Abisirayeli ngo igihe barwanaga n'Abasiriya, umwami w'Abasiriya ajyaga avuga ngo turabategera ibunaka, nimubategera ibunaka, ejo tuzabategera ibunaka. Ngo Elisa agatsinduka kare mu gitondo akatuma ku Bisirayeli, agatuma ku mwami w'Abisirayeli, akamubwira ati nyamuneka ntimuce ibunaka kuko Abasiriya ariho babategeye. Imana ikeneye umunyamumaro. Ngo Abisirayeli bagakira rimwe, bakize rimwe, si rimwe bakize si kabiri. Ngo ibyo bituma umwami w'Abasiriya kuka umutima, avuga ati ibi ni ibiki ko aba bantu ninde uturimo ujye utuvamo akavuga ibyo twagambiriye. Baravuga ngo ya nta muntu utuvamo, ahubwo muri Isirayeli harimo umuntu witwa Elisa, cyangwa mu itorero ryanyu hakabamo Elisa.
cyangwa mu rugo rwawe hakabamo Elisa, cyangwa muri ako kazi ukora hakabamo Elisa babwira ati basha mwikwiba, mwihinduranye imibare, mwikwangiza, mwikora mutya. Cyangwa Elisa akaboneka mu rugo rwawe, lato sikarabon, cyangwa Elisa akaboneka, cyangwa Elisa mukagendana, cyangwa Elisa akaboneka kabibamo, ukaza ugatunga Elisa ukamubyara, mugabo wawe akaba Elisa, mugore akaba Elisa. Imana irabakeneye abantu bafite umumaro, kugira umumaro mu gihe cyawe, kugira umumaro mu gihe cyawe. Elisa yagize umumaro, yagize umumaro, yari umunyamumaro. Rero nje kukubwira ngo ube umunyamumaro mu gihe cyawe. Igihe cyashize ntabwo kigaruka, igihe cyagiye ntikigaruka. Koresha igihe, inyuma yawe hari undi uzagusimbura, ariko igihe cyawe gikoreshe neza. Imana yaguhaye, iguhaye akazi, iguhaye kuvuga ubutumwa, iguhaye guhanura, hanura neza, iguhaye kubwiriza, bwiriza abantu neza n'ubugwaneza, iguhaye gushumba abantu, bashumbana ubugwaneza, iguhaye agakiza, kizwa neza, wibivanga. Abantu nibakubona muri bya 388 aravuga ngo tunganira Imana ubudasiba, bajyubana n'abayo, gifasha indushyi, ntusiye na rimwe gukorera Imana, ngo bose bazabibona babone ko wubaha Imana, ngo bareke ubugome basange Yesu, bareke ubugome, bareke ingeso mbi, bareke kwiba, bareke gusambana. Abantu bakubonye gusa kubera kutunganira Imana, bareke kwiba, bareke gusambana, bareke kubeshya, bareke ishyari, ngo basange Yesu. Ngo tunganira Imana ikuyobore. Iyo twatunganye Yesu aratuyobora, katubwira icyo turi bukore. Mwene data, ngarutse kuri rya jambo, kuba umunyamumaro mu gihe cyawe, kuba umunyamumaro mu gihe cyawe, kugira umumaro se mu gihe cyawe. Aha rero naje kukubwira Elisa, Imana irashaka Elisa mu muryango wawe. Ahari yaba wowe, ahari yaba umugabo wawe, ahari yaba uwo mwana wawe, ahari yaba ariko Imana muri uwo muryango wawe ikeneye Elisa. Elisa abonetse muri Isirayeli, Isirayeli igenda igira amahoro mu gihe cya Elisa. Mu gihe cya Elisa Isirayeli iroroherwa, ngo bagakira, ngo si rimwe si kabiri bagiye bakira Abasiriya. Umaze gukiza bangaye, ngo bavuga bati sha runaka ntakave ku kazi rwose, akiri ku kazi twararyaga, akiri ku kazi nitwigeze tuburara. Ngo Abisirayeli bakize si rimwe si kabiri, bakagenda bakira muri ubwo buryo. Umugore ajaririra Elisa, aravuga ngo mukozi w'Imana, umugabo wanjye yarapfuye. Yagiye aboroga. Elisa haramwumva ati nibiki? Ati umugabo wanjye yarapfuye kandi yari umugaragu wawe, ariko rero ujye umenya ko yubahaga Imana, none umwishyuza agiye kuntwarira abana ngo bagire imbata, ngo bagire imbata. Byari bibabaje. Elisa bati nkugirire nte? Hari icyo ufite? Imana idushoboze, Imana itugire neza, umenye uwo uriwe. Imana itugire neza, ugire umumaro mu gihe cyawe. Imana itugire neza, ugire umumaro mu gihe cyawe, ugire umumaro mu gihe cyawe. Imana igukeneyeho umumaro, Imana igukeneyeho umumaro, Imana igukeneyeho umumaro. Reka dusome duhere ku murongo wa 8. Yego mukozi w'Imana, muri cya gice mu bice byaho 4 nyine, mu bami ba kabiri mu bice byaho 4. Turahera ku murongo waho wa 8. Umurongo wa 8. Ijambo ravuga ngo iby'umugore w'Ishunemu. Yego. Bukeye Elisa arahaguruka ajya Ishunemu. Bukeye Elisa arahaguruka ajya Ishunemu. Hariyo umugore w'umukire. Hariyo umugore w'umukire. Aramuhata ngo ajye iwe. Aramuhata ngo ajye iwe gufungura. Nuko uhereye ubwo. Iyo yahanyuraga hose yajyagayo gufungura. Bukeye uwo mugore abwira
umugabo we ati bukeye uwo mugore abwira umugabo we ati mbonye ko uyu mugabo uhora utunyuraho ari umuntu wera w'Imana. Mbonye ko umugore, uyu ni umugore w'umushunemu ku murongo waho wa 10 wa 9 aravuga ati uyu mugore ngo Elisa yamunyuragaho, hanyuma ngo umugore yari umugore w'umushunemu kazi, nuko ngo yari n'umukire, niko biri muhamye. Umugore w'umukire ariko ukunda abantu b'Imana, umugore w'umukire ariko ukunda Imana. Ntabwo wakunda abantu b'Imana udakunda Imana. Umugore w'umukire ngo arebe Elisa aravuga ati wababariye ukazi wanjye, wambabariye, kuko Bibiliya ngo aramuhata, aramwinginga, amusaba imbabazi. Yari umukire afite ibyo agabura, afite amafaranga, afite amazu. Yinginga umuntu w'Imana Elisa ngo aranamuhata cyane, aramubwira ati waje wanjye. Ngo Elisa aremera, ngo aragenda, hageze aramucumbikira, akajya hanyura, ngo uko hanyuze kose akamucumbikira, akamugaburira, agahamuha amazi, agakaraba. Bukeye ngo abwira umugabo we atari ko uyu muntu nabonye ari umuntu wera w'Imana. Murongo wa 10, none ndakwinginze twubake akumba hejuru y'inzu yacu. None ndakwinginze twubake akumba hejuru y'inzu yacu, tumushyiriremo uburiri n'ameza n'intebe n'igitereko kitabaza. Uyu mugore yinginze umugabo ati none ndakwinginze rwose, ndakwinginze papa w'abana banjye, ndakwinginze mutware wanjye, uyu muntu naramaze kubyitegereza ko ari umuntu w'Imana, twamwubakiye akazu hejuru, hanyuma tukamushyiramo igitanda, tukamushyiramo n'igitereko kitabaza, akajyaza agahitira muri ka kazu. Yego, maze uko azajyaza kudusura ajye acumbikamo, ajye yicumbikiramo. Hari ubwo yaje kumucumbikira muri ako kumba aryamamo, abwira umugore we Gehazi, abwira umugaragu we Gehazi ati mumagarira uwo mushunemukazi. Uyu ni Elisa avuze, uyu ni umurongo wa 11. Yego, reka tujye kuri 14, reka tujye kuri 14. Elisa ati twamugirira dute? Gehazi aramusubiza ati icyakora nta mwana w'umuhungu agira. Aravuga ati cyakora nta mwana w'umuhungu agira, kandi umugabo we arashaje, kandi umugabo we namubonye ageze muri za bukuru. Aramubwira ati mumpamagarire. Amaze kumuhamagara aritaba ahagarara mu muryango. Elisa aramubwira ati mu mwaka utaha nk'iki gihe uzaba ukikiye umwana w'umuhungu. Ahera ko arahanura. Elisa baramucumbikiye, uyu mushunemukazi yasabye umugabo we ati uyu ni umuntu w'Imana, reka tumwubakire, tumushyiremo uburiri, uko azajya akadusura ajye yibera kibe icyumba cye, tumuhe n'ifunguzo, tumushyiremo n'amazi, tumushyiremo n'ibintu byose, ajye aza akarabe, yambare, hanyuma narangiza yikomereza umurimo we w'Imana. Ngo barabikora, umugabo aramwemerera. Hanyuma ngo Elisa ahamagara umugaragu we Gehazi, arareba, aravuga ati umugore ko yatugiriye neza, umugore ko yatufashe neza. Ndabushatse kuvuga ngo niwubaha abantu b'Imana, Imana izakubahisha. Niwubaha abakozi b'Imana, Imana izakubahisha. Njye ntekereza umunsi umwe Bibiliya ivuga ku mugabo witwa Nabali ngo yari umunyamwaga. Yari umunyamwaga. Hanyuma ngo umunsi umwe Dawidi atuma abagaragu be, abatuma kwa Nabali. Aravuga ati nimugende mubwire Nabali ngo databuja aradutumye ngo umufungurire, ngo wibuke ubaze abagaragu bawe bakiri mu rugishiro, baragishije amatungo yabo, twarabanye, nta byago bigeze bagira. None nanjye nje ku munsi mwiza, tugaburire, turashonje, twe turacyari mu rugishiro. Ngo kubera ko ari umunyamwaga, ngo aravuga ngo Dawidi ninde, ni mwene nde? Abo ni babandi b'inzererezi
ba bandi bajya bacika ba shebuja, ngo arabyanga. Kandi Dawidi yari ashonje, abonye ashonje n'abantu be bose bari kumwe mu rugishiro, aravuga ati mujye kwa Nabali wa mukire, ati numvise yuko Imana yakomeje kumugirira neza, mumubwire yuko twabanye neza, hanyuma dufungurire. Nabali rero kubera umwaga, kubera umushiha, kubera kutita ku bantu b'Imana, ngo aranga, ngo aravuga ngo bene abo nibuzanzerereze, nizanzerereze ziba zaracitse ba shebuja. Ariko ngo umugore we witwaga Abigayeli, ngo ari umugore w'ubwenge, ngo afata amatandiko ashyira ku ndogo, barirukanka ahura na Dawidi. Ngo Dawidi yamaze kumva iyo nkuru yavuga ngo ntihagira umuntu usigara kwa Nabali, ngo niyo yaba uw'imbata cyangwa umudendezo, ngo Imana izabimpore. Ngo yaragambiriye kwica umuryango wa Nabali wose n'abahakora mu rugo. Ariko kubera umugore w'ubwenge, iryo jambo ryarifasha kugira umumaro. Yari afite umugore w'umunyamumaro witwaga Abigayeli. Abigayeli yari umugore w'umunyamumaro, yaragiye yikubita imbere ya Dawidi bahuriye mu nzira aje gutera urugo rwe. Aravuga ati Nyagasani mwami, nta kizagukura ku bwami. Nabali n'iryo zina rye, mbabarira ibyaha by'umutware wanjye. Urumva, umugore yakiriye abakozi b'Imana, arabagaburiye, arabasasiye, yarababonye, nta cyo yabashakagaho kindi. Bibiri ivuga ko yari umukire. Ariko ngo Elisa aravuga ati umugore twamukorera iki? Uyu mugore watwubashye, uyu muntu ufite imirimo myiza atya, twamukorera iki? Hanyuma ngo cyokora Gihazi yari umugaragu wa Elisa, ngo aravuga ngo ya databuja nta mwana w'umuhungu uba muri uru rugo. Igihe twagenze maze kumenya ibyo muri uru rugo, ngewe ndabisuzumye narabibonye. Iminsi tubaye muri uru rugo hari ibintu bidahari twabonye. Ntibikize, nta muhungu ndabona muri uru rugo. Bibiliya ngo baramuhamagara. Elisa aravuga ngo umwaka utaha nk'iki gihe uzaba ukikiye umwana w'umuhungu. Aramuhanurira. Hari ubuhanuzi busohora, hari ubuhanuzi budatinda. Ero uzarebe neza, hari abantu birirwa baburana n'Imana. Mana wambwiye gutya, birihe? Aho kugira ngo ese koko mu gihe cyawe ufite umumaro, mu gihe cyawe. Ubundi Imana nabitubwira kugira ngo itureme umutima. Ishotse yabikora itanatubwiye, nta mwenda ibiturimo. Ntukicyuze Imana ntacyo wayigurije. Wagira imirimo myiza birahagije, ibindi byo gukorera bizi. Ni nako yavuze ngo mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi muzabyongererwa. Elisa hano aravuga ati umwaka utaha. Cyokora Gihazi aravuga ati cyokora umugabo we nabonye ageze muri za bukuru, nta n'umwana bagira w'umuhungu, ariko umugabo aranashaje. Elisa aravuga ati umwaka utaha nk'iki gihe uzaba ukikiye umuhungu ku bibero byawe. Kubera iki? Umugore ari umunyamumaro. Kwirirwa uburana n'Imana, nta kimari, ntacyo masezerano, abahanuzi barambeshye. Bakubeshyeye iki se? Bakubeshyeye iki? Ubundi ubu bashaka iki? Wakoze imirimo myiza ukituriza, wakoze imirimo myiza ukubaha Imana ugasenga, ubundi ukareba ko itakugirira neza. Y'Imana ni magirirane. Pawulo yarabivuze, aba ngo ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana nimutange imibiri yanyu bibitambo bizima. Watambye ibitambo bizima ukabona ko Imana itakugirira neza. Imana tugire neza. Watambye ibitambo bizima, ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana nimutange ibitambo, mutange imibiri yanyu bibitambo bizima byera bishimwa n'Imana. Ngo ariko kwikorera kwacu kwiza nuko aravuga ngo nuko muhinduke rwose. Se wowe warakijijwe, urangije ujya gukurikiza iby'idini rishaka, ariko se iby'Imana ishaka nibyo ukora? Niba ufite icyo ishakaho, nayo bifite icyo gushakaho. Iby'Imana ni magirirane. Yukoze neza niko Imana yabwiye Kayini igihe yagiriraga mwene se ishyari. Yagiriye ishyari Abeli, ngo ararakara, arafureka, arangije aramwica. Yica mwene se, mwene nyina bavukana, amukubita agahina arapfa. Ko Imana iba yabibonye, amaraso ya Abeli azira ubusa. Hanyuma ngo ijwi rya Abeli rikajya ririra
Imana iramubwira ngo Kayini we mwene se ari he? Ngo ndi umurinzi wese. None se warakajwe n'iki? Nukora ibyiza ntuzemerwa. Kayini yari yarakajwe n'iki? Kuko ituro rya Abeli ryemewe. Abeli yari yatanze ituro rikora ku mutima w'Imana. Kayini agiye atanga ibintu bituzuye by'ibimuga by'ibice. Hari abantu bajya gufasha abandi bakabaha, akajya muri garderobe bakareba twenda twa kera tumwe twacuye twabaye umucuye. Urumva ubundi yanze kubimena muri puberi, ariko nujya gufasha mwene ureba wa undi mwiza ukunda wambara abantu bakabangura berewe, utanga isaka. Nujya kumugaburira ujya ureba bya bindi watetse biryoshye aba ari byo waruraho. Bana ngo murebe bimwe byaraye mugende mufasha abakene. Buriya mukene n'abakene tuntu twiza duhumura. Nujya guterura ibishyitse, Imana ibwira Kayini ngo ubabajwe n'iki? Nukora ibyiza ntuzemerwa. Byo rero wirwa uburana ngo abahanuzi barambeshye, unabatuka uninubira Imana. Imana ntibeshya. Imana ntibeshya, by'Imana yavuze birasohora. Impamvu bitarasohora bishobora kuba ari isaha itaragera, bishobora kuba ari ishuri nyambi bigisha, bishobora kuba ari igihe cy'Imana kitaragera, ariko igihe nikigera bizasohora. Bizasohora. Rero komeza ube mu masezerano, ukora imirimo myiza. Imana ikeneye ba Elisa. Imana ikeneye Elisa. Wenda yaba wowe. Imana ikeneye Elisa. Mwene data, Imana ikeneye Elisa. Nje kukubwira ngo Imana ikeneye Elisa. Imana ikeneye Elisa kugira ngo mu by'ukuri akore umurimo mwiza. Korera Imana ugifite uburyo. Korera Imana kugira umumaro mu gihe cyawe. Mu gihe cyawe utekereze mu gihe cyawe ukiri umusore, mu gihe cyawe uri umubyeyi, mu gihe cyawe ugifite imbaraga bataraguterura, utaragendera ku kabando, ugira imirimo myiza ukora mu gihe cyawe. Mana ishimwe, haleluya haleluya. Mana yacu habwa icyubahiro. Kugira umumaro mu gihe cyawe, ubu umunyamumaro, umuntu yakoze ibyiza aremerwa. Imana iramushyigikira. Niyo batahanura nawe yagusura nijoro ikakubwira ngo mwana wanjye turi kumwe nugira ubwoba. Imana ijya ibwira umuntu ikamusura mu nzozi, kamubwira icyo gukora, ukumva umutima ukubwira ngo haguruka ugende, jya ibunaka, genda usabe akazi. Nta muntu wakurangiye, nta muntu ufite ukujya imbere. Imana ikakujya imbere irihagije, yitwa ishobora byose. Ratasikarabone. Imana ishimwe ko yumva amasengesho. Hanyuma ngo Elisa ahanuriye umugore w'umushunemukazi. Bibiliya ivuga ngo yari umugore w'umukire. Twari turi ku murongo havuga ngo nawe aramubwira ati oya databuja. Nawe aramusubiza ati oya databuja. Oya databuja. Muntu w'Imana we wibeshya umuja wawe. Kubera iki? Uyu mugore w'umushunemukazi yari yakiriye, yumva bitakunda, yumva bitavamo, yumvaga bidashoboka. Nawe hari ibintu ureba ukabona bidashoboka, kumva bitavamo, ariko mu by'ukuri ibidashobokera abantu ku Mana birashoboka pe. Umugore w'umushunemukazi Elisa abwira Gehazi ati mpamagara wa mugore watwakiriye. Mpamagara wa mugore watwakiriye, ni ukuri akanwa k'umukiranutsi kararema. Elisa yari umuntu nkawe. Nawe hari ibyo wakwanga Imana ikagushyigikira, hari ibyo warema Imana ikagushyigikira. Nawe twahawe ubutware n'ubushobozi bwo gukandagira inzoka na sikoropiyo. Ntabwo ari ibya runaka. Izi mbaraga z'Imana zirema ni izawe nawe numara kumwemera nk'umukiza wawe. Numara kumwemera ibyo bintu rero ubona abandi Imana ibakoresha, ubona abandi basenga abarwayi bagakira, nawe wabikoreshwa. Nawe Imana yabigukoresha. Ntirobanura ku butoni. Mu mahanga yose abakora ibyo gukiranukira bemera. Niko Petero yavuze igihe Imana yasuraga Koroneliyo. Yavuze ati menye neza ko mu mahanga yose Imana itarobanura ku butoni, ahubwo mu mahanga yose ukora ibyo gukiranuka Imana iramwemera. Imana iramwemera nta bindi. Oya, mu mahanga yose
umuntu ukora ibyo gukiranuka Imana iramwemera. La tosika la bonne foya la dosiri konefo dazi. Mu mahanga yose umuntu ukora ibyo gukiranuka Imana iramwemera. Petero ngo yarumiwe, Imana imutumye kwa Korneliyo gusa ya saa 9 y'umunsi. Ntamunga ngo genda ubwe Korneliyo ngo gusenga kwawe n'ubuntu bwawe byageze imbere y'Imana. Korneliyo, gusenga kwawe n'ubuntu bwawe urumva di erega iby'Imana ni magirirane. Imagirirane, nimureke tugire imirimo myiza, nimureke tugire imirimo myiza, tube abanyamumaro mu gihe cyacu, tube abanyamumaro mu gihe cyacu. Kuba abanyamumaro mu gihe cyawe se, kuba umunyamumaro mu gihe cyawe. Korneliyo ngo yubahaga Imana we n'ab'urugo rwe bose, yubahaga Imana we n'abe bose. Hari n'abantu bajya gusenga ntibabwira abana ngo tujyane, unakajya mu masengesho iwe hakaba hari icyumba ariko umwana akaba ataragikandagiramo, ahubwo akagomeza amugaburira, amushyiriramo za filime. Nta munsi n'umwabwira umwana uti ngwino tujye gusenga mwana wanjye, cyangwa se ngufata Bibiliya, cyangwa se ngurapfuka munamusengera, ashobora no kutabyemera. Byibura ngo ugire n'umutwaro wo kumusengera, uvuga uti Mana mpera abana gakiza byonyine kuko data ari ushobora byose. Ibi byonyine akabikora. Ariko ngo Korneliyo we n'ab'urugo rwe bubahaga Imana. La tosika la bonne. Ndakubwiza ukuri wa mubyeyi we unyumva, wa mugabo we, Imana irahari, Imana irashoboye, Imana irashoboye. Hari ibintu abantu badakunda, bagakunda kubona amatente, bagakunda kubona abantu barwana, ngo ubwo nibwo ngo bari bukurikirane ngo ikiganiro, ngo nibwo bagikunda, ngo harimo abarwana bicanye. Ariko abavuga ijambo ry'Imana ugasangana, ariko ibyo ni ukutamenya. Imana iraryoshye. Umuririmbyi yaravuze ngo Yesu ni kama sari ya nyuki bonja sikia iko butamu sana. Yesu araryoshye, Yesu araryoshye, Yesu araryoshye. Nje kukubwira ngo araryoshye ni nk'ubuki. Bonja rigataho wumve, Yesu araryoshye, agira neza, arashoboye. La tosika la bonne. Nizere nibuye ryanzwe n'abubatsi, ariko ngo kuri ryo nyamara niryo rikomeza ifuruka. Izere Imana, izere Imana, izere Imana, izere Imana. Uyu mugore w'umushunemukazi arahakanya toya databuja. Aramusubiza ati oya oya oya. Arahakanya gatoya oya, ntago byakunda, ntago byavamo. Oya databuja, muntu w'Imana we. Ni nkaho akabungu ati nukuri tahire, ibyo nakoze narabikoze, wikwirirwa uvunika ibyo ntibigikunze. Oya databuja, muntu w'Imana we. Iyo umuntu akora ati muntu w'Imana, ni nko kukubwira ati rerere wikwirirwa uvunika ibyo ntagaruriro. Ariko y'Imana ivuze nta wayivuguruza. Yakuye Abisirayeli muri Egiputa, Mose arumirwa, ibambutse inyanja itukura. Mose arumirwa, arangije Imana yavuga ngo Mose nitwa ishobora byose, nitwa ishobora byose. Yari imweretse imbaraga, yari imweretse gukomera, yari imweretse. Imana ihabwa icyubahiro. Umugore arahakanye, aravuga ngo oya databuja, oya databuja. Muntu w'Imana, muntu w'Imana wibeshya, ibyo ntibyashoboka. Kubera iki? Hari ibintu natwe tuba tubona bidakunda, tubona bidashoboka, kubera ko Elisa yaramubwiye ngo mwaka utanga iki gihe uzaba ikikiye umwana w'umuhungu. Avuga toya wibeshya muntu w'Imana, iturize, ibyo ntibyirirwa bikuvuna, ibyo nta rubanza ntibifiteho, nariyakiriye. Ariko reka nkubwire, Imana yacu nibura uko igenza. Mugore arahakana, avuga ko atazabyara, arabihakana. Uribuka Aburahamu amaze gutekera abamarayika ngo barariye barahaga, bararangije bavuga ati umugore wawe Sara ari hehe? Aravuga ati Sara, amuhamagaye ngo aravuga ati Sara, tumwaka utanga iki gihe uzaba ukikiye umwana w'umuhungu. Wanyuma ngo Sara araseka, baturasetse atoya ati ntabwo nsetse, batanyama rurasetse. Iki hari agatwenge gahakana, hari agatwenge gahakana kavuga ko ibintu bidakunda. Ariko nje kubwira ngo ibidakundira umwana w'umuntu ku Mana birashoboka, ibyo umwana w'umuntu adashoboye ku Mana birashoboka. Muntu w'Imana
mu Kristo mugenzi wanjye, izera Imana, yikorere, yikunde, bana nayo, Imana izakugirira neza. Imana izakugirira neza, ntabwo izagusiga, ntabwo izaguhana, iraguhetse ku mugongo. Lato si karabone. Hanyuma dushoje umurongo waho wa 7, hanyuma rero twumve mukozi w'Imana. 17. Hanyuma umugore arasama. Hanyuma umugore arasama. Igihe kigeze abyara umwana w'umuhungu nk'uko Elisa yamubwiye. Umwana umugisha. Umugore arasama. Igihe kigeze arasama, abyara umwana w'umuhungu nk'uko Elisa yari yavuze. Imana ikeneye ba Elisa bavuga amagambo mazima. Imana ikeneye ba Elisa babana n'Imana. Imana ikeneye ba Elisa bakoreshwa nayo. Imana ikeneye ba Elisa bayumvira. Imana ikeneye ba Elisa bavuga ukuri. Elisa ntabwo yabeshyaga, yavugaga ukuri. Imana ikeneye ba Elisa. Tugiye gusenga Imana. Tugiye gusenga Imana, ariko Imana irashaka umuntu w'umumaro. Ukeneye kuba umunyamumaro mu gihe cyawe. Kuba umunyamumaro mu gihe cyawe. Tangira utekereze igihe cyawe ukuntu ugikoresha. Igihe cyawe se wagikoresheje uti? Ntabwo rirarenga na nyuma ya 0. Wenda ushobora kuba waragiye mu bintu bitandukanye, Imana ikakugirira neza, ukayimenya, ikaguha agakiza, ariko ni hahandi nta waruhukira iwawe, ntawe wacumbikira, ntawe wagirira neza, ntiwabona umuntu ari mu kibazo ngo umusove. Noneho garukiraho, Imana igukeneye kuba Elisa uyu munsi. Ntabwo Elisa mu Bisirayeli ari we tuzanye, ahubwo Elisa ikeneye ni wowe. We wa mugore we, we wa mugabo we. Kuba umunyamumaro mu gihe cyawe. Kuba umunyamumaro mu gihe cyawe. Ugakorera Imana, ukayivuga. Imana ishimwe, ukavuga Imana, ukayivuga neza. Hari abantu bazi kuvuga Imana neza. Ukayivuga neza, ukabwira abantu ko Yesu agira neza. Ukabwira abantu ko Yesu atabara, atanga ubugingo. Ukabwira abantu ko Imana ari inyembabazi, ari umubyeyi, ari umutunzi w'imbabazi. Dawidi yaravuze ngo dushimire Uwiteka kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Imbabazi z'Imana ziracyahari, iragutegereje. Ukeneye kuba umunyamumaro mu gihe cyawe. Ugomba kuba umunyamumaro mu gihe cyawe. Ukwiriye kuba umunyamumaro mu gihe cyawe, kuko igihe gihise ntabwo kigaruka. Waba se warakoze iki? Turacyabibuka ba Elisa, turacyibuka intwari zatubanjirije. Rero nawe ugomba kuba umunyamumaro. Imana irahari, ibyo ukeneye irabifite. Isi yuzuye ni ibyayo, nta kibuze. Imana irihagije. Wowe umunyamumaro. Hanyuma ngiye kugusengera Imana. Imana yamushuriye umuntu ufite amatwi yombi ababara, yombi. Amatwi yombi ababara. Nagize igihe cyo gusenga, Imana impiyerekwa, nyereka umuntu w'umudamu urwaye amatwi yombi. Imana irambwira ngo nuyizere, uyihanga amaso, ngo ni Imana ikiza. Imana irambwira ngo irakiza, ngo si ubwa mbere ikugirira neza, ngo n'uyu munsi iraje kugira ngo ikurengere. Imana yanyeretse uwo mubyeyi, ndamubona urwaye amatwi yombi. Ikimenyetso yambwiye, nta misatsi afite ku mutwe, yarayogosha, ariko kandi utaranayogosha imisatsi yawe yabengerana, umuntu areba umutwe. Rero ngwino Yesu akugirire neza. Mwemerere, mwemerere, mwizere. Yesu akiza indwara, atanga ubugingo, n'indwara z'umubiri arazikiza. Mwemerere uyu munsi uhure n'Imana. Irahari mwabantu, mw'Imana irahari. Ntacyo wakenera ngo ukibure. Mbese ko yatanze umwana wayo w'ikinege, yabuzwa n'iki kumugwana n'ibindi byose? Nta cyatuma itamugwana n'ibindi byose. Icyari gikomeye ni ukuguha agakiza, kuko yakaguhereye ku buntu. Rero komera ku Mana. Wowe urwaye rero, Imana yambwiye ngo uyizere, uyihanga amaso, ngo ni Imana ikiza. Ngo uyizere, uyihanga amaso, ngo ni Imana ikiza. Imana irashaka kukuvura umwaku. Hari umwaku umaze iminsi ugendana. Imana irashaka kukuvura umwaku nawo Imana irashaka kukuvura. So mpagarara, data akazigukuraho. Ndumva Imana iri kumwe natwe, ndumva Imana iri mu ruhande rwacu, ndumva Imana ishaka gukiza umuntu urwaye, ndumva Imana ishaka kugukura mu mayira abiri, maze iminsi umeze nka nyamugirya nino. Ariko Kristo wizeye ni umunyembaraga. Kristo wizeye ni umunyembaraga.
wigira ubwoba, Imana irakiza, wigira ubwoba, Imana itanga amahoro, Imana itanga amahoro, Imana itanga ubugingo kandi bwinshi. Wigira ubwoba rero, ntabwo ari amakabya nkuru. Imana dusengera hari, iyo twizeye yaduhamagaye, ntabwo ari ibipindi. Oya, ni ukuri kwihoraho. Imana irahari, nuyizera ukagira umumaro mu gihe cyawe. Nkunda kubwira abantu, kugira umumaro si ukugira akazi, si ukugira amafaranga, nawe uyafite ukawugira ni byiza, ariko tera intambwe imwe ukora ibyiza, uvuga amagambo mazima, ugira ishyaka ry'umurimo, ugira ishyaka rya bene so, urebe ko Imana itagushyigikira. Urakoze Yesu, iri ni ijambo ryawe ndarisengeye, imbaraga zisumba byose zihagarane natwe, kandi buri umwe wese wadukurikiye umugirire neza, umukure mu bwiza umujyana mu bundi. Shyigikira abantu bawe, bafata amaboko, barwanirire. Mana, uyu muntu wacogoye ntabwo akiri umunyamumaro, yajyaga agira umumaro mu gihe cye, yajyaga agira umumaro agikizwa, yajyaga agira umumaro akiva mu mazi menshi, yajyaga agira umumaro akiza akigera mu rusengero, ariko ubu yaracogoye. Yahuye na basani barati, yahuye na batobiya, abo bose Mana urwanirire, umuhe imbaraga zo kunesha. Kandi uyu muntu ushaka agakiza ukamuhe, uyu muntu urwaye umukize, uyu muntu urwaye amatwi yombi uyakize, umukize mu matwi. Mana, iki kibazo kiri mu matwi yombi gikire, abe muzima. Latosika bonefoya, imbaraga zisumba byose zimubonekeho, yakire gukira, yakire guhura n'Imana, yakire imbaraga. Iyi misatsi yapfutse mu mutwe yongera imere. Oh, latosika yongera imere, yongera imere Kristo, yongera imere, yongera mere imisatsi yombi, yongera mere lotonesikala. Kiza aya matwi, mukiza uyu muze, mukiza izi ndwara, mukiza ibi byorezo. Muhagurutse uyu uryamye ku gisasiro, uyu uri hasi iyo warembye, uyu washizeho umubiri, uyu nguyu ufite impagarara mu rugo, uyu nguyu ukeneye urubyaro, uyu nguyu Mana rambura ikiganza. Waratubwiye ngo urambuye ikiganza uhaza kwifuza kwa buri wese. Gira neza bose kandi ugire neza abakugana, niko ijambo ryawe rivuga ngo kunda abagukunda kandi abagushakanye umwete barakubona. Urakoze rero, cyubahiro kibi cyawe ni mu izina rya Yesu, amen. Imana ibaha umugisha. Yari Gatera Jose guturuka muri Philadelphia. Imana y'amahoro ibaha umugisha, Imana ibagirire neza.